Muraho neza nshuti zacu. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru y'urukundo rwa Mutoni na Ngenzi. Mbahaye ikaze. Mu bana batanu ababyeyi be bibarutse, Ngenzi ni imfura. Abana n'ababyeyi be batuye ku gasozi ka Tarama. Munsi y'akanunga ka Rinda, Ngenzi yakundaga kunyuraho agiye ku ishuri. Kuva yavuka, Ngenzi n'umwana wubaha bose. Akunda gusenga no kuganira n'abamuruta, kuko yazirikanaga ijambo sekuru yakundaga kumubwira atarapfa. Ati, umwana ushaka gukurana ubwenge no gusobanukirwa byinshi bizamufasha mu mibereho ye, akunda kuganiriza abakuru kandi agakunda gusenga. Ngahaho Ngenzi akomora imico ye myiza, kuko aho kohoka mu gakungu n'urungano, akenshi umusanga mu bakuru, abateze amatwi kandi abasiganuza ibyo adafutukiwe, ndetse n'ibyo atazi. Nk'abandi bana, Ngenzi akimara kuzuza imyaka yo gutangira ishuri, ababyeyi be bamutangije mu kigo cy'amashuri abanza cya Rera. Agitangira umwaka wa mbere, mwarimu we yamugize shefu ngo ajye yandika abasakuje, kuko we yitondaga cyane kugeza ubwo bagenzi be bamwita ikiragi. Mu buzima bwe bw'ishuri, Ngenzi ntiyigeze arenga mu ba gatanu, kuko yakurikiraga neza mwarimu, akirinda gukererwa no gusiba, kandi akanakunda gusobanuza abamuruta mu myaka y'ishuri. Ngenzi ageze mu mwaka wa kane w'amashuri abanza, nabwo yatorewe kuba shefu mu ishuri ryarimo umukobwa witwa Mutoni wakundaga gusakuza, ku buryo buri gihe handitswe abasakuje ataburaga kubabanziriza ku rutonde. Uwo mwana w'umukobwa yari atuye hafi y'ikigo mu kanunga ka Rinda, ariko ibyo ntibimubuze guhora akererwa. Kuva mu wa mbere kugeza ubwo, Mutoni yimukiraga mu cya kabiri gusa. Ni nk'amahirwe, kuko atigeze arenza 51% bitewe no kurangara, gusakuza, gukererwa no gusiba byari byarabaye umuco we. Mutoni yari afite ababyeyi beza kandi bashyira mu gaciro, bagahora bamubwira ariko ntibigire icyo bitanga, kuko hari abakobwa bandi batatu baturanye nawe bakundaga gukorana agakungu. Ibyo bigatuma inama bamugiriye zipfa ubusa. Umunsi umwe mu kigo haje kuba amarushanwa yo guhimba indirimbo, imivugo n'ikinamico bivuga ku burere bw'umwana w'umukobwa. Nuko Ngenzi na Mutoni bakina mu kinamico imwe. Umwe ari umugabo, undi ari umugore mu rugo rumwe. Ni ukuvuga ko Ngenzi yakinaga ari umugabo wa Mutoni. Nyuma yo gukosora ibihangano byose, ikinamico yabo yabaye iya mbere, bityo barahembwa. Buri mukinnyi umupira wanditseho mu mugongo amakaye 5 n'amakaramu 3. Mu nzira bataha, abanyeshuri bose bagenda bavuga ko Ngenzi na Mutoni baberanya ko mutemeri n'ikibo. Bati, komereza aho mukundane sha, umugore wawe arakubereye, nta wundi akwiriye utari wowe. Ibi byavuzwe kenshi, kandi buri uko habaga ibirori mu kigo, ishuri ryabahitagamo bagakina nk'umugore n'umugabo cyangwa se abana bavukana. Erega byari bikwiye, kuko Ngenzi yari umuhungu ufite igihagararo gihimbaje, akagira uruhanga rubengerana, kandi agakunda gukoresha amagambo y'ubuhanga n'ibitekerezo bihamye nk'iby'abantu bakuru bashyira mu gaciro. Yakundaga kuvuga atuje ndetse no kwicisha bugufi ndetse no gusenga. Nubwo yari umukobwa ukunda gusaragurika mu ishuri, Mutoni yari umukobwa uyingayinga Ngenzi mu gihagararo, akaba inzobe mu maso, akagira amenyo yererana n'akanyinya, ku buryo yasekaga byashimishaga abamurora n'abamwumva, dore ko yari afite n'akajwi karyohera amatwi. Mu gihe cyose bamaze bakina amakinamico, nubwo Ngenzi yari akiri umwana, gukomeza gukorana na Mutoni no kumva abanyeshuri bahora bavuga ko baberanye, byatumye arushaho kwifuza guhorana nawe.
kugeza ubwo yifuza ko mu kigo hahora amarushanwa kugira ngo arebe uko yaba hamwe nawe kenshi. Ngenzi umuhungu w'uburanga yagumanye icyo cyifuzo, ariko ntiyakigeza kuri Mutoni, ahubwo atangira kujya mugira inama zo guhindura imyifatire ye mibi ndetse anasaba ababyeyi b'uruhushya rwo kujya yigana nawe. Nuko bararumuha kuko yitondaga ndetse agafasha ababyeyi be nk'uko bikwiye. Nta washidikanya ko urwo ari urukundo rutangiye kugurumana mu mutima wa Ngenzi. Nibyo koko urukundo ruravukanwa, rukagenda rukura cyangwa rukagabanuka kubera isi. Umwaka wa gatanu watangiye na Mutoni atangiye guhinduka ku buryo bugaragara. Mu gihembwe cya mbere yabaye uwa cumi, naho mu cya kabiri aba uwa gatanu n'amanota 75%. Mu gihe atari yarigeze arenza 51 mbere yo gukorana na Ngenzi. Muri icyo gihe kandi imirimo myinshi Ngenzi yari asigaye ayikorana na Mutoni, nko gusenya, kuvoma n'indi basigiwe n'ababyeyi bakayirangiza kare kandi neza, bigatuma ababyeyi babo babashima kandi ntihagire uwo batonganyiriza kuba yari kumwe n'undi. Igihembwe cya gatatu kigezemo hagati, nibwo Ngenzi yafashe agapapuro yandikaho utugambo tw'urukundo maze acunga Mutoni asohotse, nuko agashyira mu ikayi akarambura neza ku buryo utapfa kumenya ko hari ikirimo. Hanyuma iyo kayi ayisubiza mu yandi. Mu nzira bataha, Ngenzi yarushije amaguru abandi, nuko ahagarara mu kayira yanyuragamo gatambika munsi y'iwabo wa Mutoni kugira ngo amutegereze. Mutoni agihinguka, Ngenzi yaramuhamagaye aramubwira ati: uyu munsi ntabwo turi bwigane, naho ku wa mbere kuko iyi weekend ndayimara kwa nyogokuru. Nujya kwiguze kureba mu gifuniko kikayitwigiramo. Arongera ati: ariko ubikore nta muntu ukureba. Akimara kuvuga ibyo, Ngenzi yamanukanya koba gake mu mutima, nuko bucya yigira kwa nyirakuru. Mutoni nawe yari yaratangiye kwiyumvamo Ngenzi. Mbese nuko umuco utemerera abakobwa gufata iya mbere mu kubwira abahungu ko babakunda? Iyo Mutoni aba ari we Ngenzi aba yarabivuze kare bitaragera igihe yandikiwe. Mutoni akimara kumva ayo magambo Ngenzi amubwiye, yagize amatsiko menshi ku buryo akigera iwabo yinjiye adasuhuje, kandi ibyo Ngenzi yari yarabimuciyeho. Arombereza iyo arara ahita akuramo yabaruha, arayifungura atangira kuyisoma ataranakuramo imyenda y'ishuri. Yemwe atibutse n'uko Ngenzi yamusabye kuyisoma nta muntu uhari. Ngenzi yari yafashe urupapuro aruzengurutsaho imitima, nuko hagati mu rupapuro ashushanyaho umuhungu uhoberanye n'umukobwa. Byari byiza binogeye amaso, dore ko no mu kigo nta munyeshuri wamurushaga gushushanya. Mutoni yarishimye cyane maze araturika araseka aho yari ari wenyine mu cyumba araramo, bituma nyina yikanga kuko atari azi ko yatashye. Mama we yahise yinjira mu cyumba asanga Mutoni yicaye afashe urupapuro mu ntoki arwitegereza kandi aseka. Mutoni akibona mama we amusanze mu cyumba yahise yikanga anagira n'ubwoba, ashakisha uko yahisha rwa rupapuro, ariko biba iby'ubusa kuko nyina yari yamubonye kare. Mama we yahise arumwaka nta jambo bavuganye, ubwo bamutanze kurusoma. Amenyeraho amagambo y'urukundo Ngenzi yari yandikiye umukobwa we. Ngenzi yari yanditse amagambo make agira ati: uraho umukobwa twigana, kuva tugitangira kwigana narakubonaga nkumva sinzi uko mbaye, ariko nkabura uko nabikubwira kuko numvaga ntashaka kukwegera. Nyuma yaho dukinaniye ikinamico, numvise ndushijeho kukwifuza iruhande rwanjye. None ikinteye kukwandikira ni ukugira ngo nkusabe urukundo. Emera umbere umukunzi maze twikundanire, nibashaka bose babimenye. Ugukunda Ngenzi. Nshuti zacu, naha dusoreje iki gice, turarikiye gukurikirana igice gikurikira cy'iyi nkuru. Ukomeze kugubwa neza.